Alice, kuri hano? Hmm? Alice, urantunguye cyane. Eh? Lewis, Eh, ni wowe ndi kubona. Yeah, ni njyewe. Ahubwo se ubamo hano? Wasohoje. Alice, ubamo hano? Wamunye. Oya, ibyo ubu byihoreye, ibyo ubu bibitse. Ahubwo mba mbanza umbwire, ubamo hano? Yego, niho mba. Aha niho uba? Yego, waruje kundeba uzi, Lewis? What? Suje kundeba? Oya, ntabwo rero nari nje kureba. Oya, ni njyewe. Se kandi oya, ntabwo ari wowe. None se uje hano Alice, gukora Alice, reka iki? Njye ibyo nari njemo birarangiye. Ibyo nari njemo Nyine birarangiye. ni njyewe, urambonye, reka Alice, ntabwo ari we nari nje tuganire. kureba. Ndagusabye, ibyo nari njemo birarangiye. Ahubwo njyewe ni amasaha y'akazi, urabizi, ngiye mu kazi. Lewis, none se Ndakwinginze, ugeze hano gute? Lewis, wanyumvishe? Ndakwinginze. Lewis, Lewis wanjye. Alice. Lewis, twaganira. Alice, ndagusabye, No. reka nigendere ku mahoro. Ndabigusabye, sibyo? Reka nigendere. Wa- Yaba ari we nje kureba, nari kuba nkubonye. Ntabwo ari we nje kureba, byari ibyo nari njemo. Nyine uje mu Alice, biki? ndabizi ntabwo wanira. Lewis, wambabariye ukanyumva? Alice, ndagusabye, reka amahoro. Umva, Lewis, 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 Lewis. Lewis. None se Lewis, niba utari kubeshya, uje hano uje gukora iki? Ubuse ni ibintu bihuriranye kuba unsanze mu rugo, ku gipangu cyo mu rugo? Ntabwo ari ibintu bihuriranye. Ubuse yaraje aje gukora? Ese nyuma y'ibi bintu bibaye kuri Alice, muratekereza ibi bintu biri buze kuba byagenda bite, ko tubonye ko Lewis amwirengagije bigeze n'aho rwose wabonaga ko wagira ngo ntago baziranye? Alice amusabye kuba yamusuhuza, ubwo Alice yatangaraga arimo kuvuga ati: "Ese ni wowe?" Arimo kuvuga ati: "Lewis," ati: "Wansuhuje?" Maze Lewis aravuga ati: "Uretse ibyo ngibyo, ntabwo ari byo byari binzanye, ubwo icyari kinzanye kirarangiye." Alice yahise amubaza ati: "Si njyewe se waruje kureba?" Ati: "None si umbonye?" Maze Lewis niko guhita amusubiza ati: "Ntabwo ari wowe nari nje kureba, ikibaye ari weho nari nje kureba mba nkubonye, ariko ubwo ibyo nari njemo birarangiye." Ese guys, muratekereza koko ibi bintu ari ibiki, ko twe twizeye ibyishimo n'umunezero, Lewis ahuye na Alice, ariko bakaba bahuye tukaba tubonye ko habaye ibintu rwose ubona ko ari ibintu bibi? Twari twiteze ko Lewis wenda niyongera kubona Alice azaba yamwumva, ariko dore ibibaye, ntago yigeze amwumva habe na gato, aho rwose mubona ko amwirengagije agahita ajya mu modoka maze akigendera. Ibi bintu koko murabona ari ibiki? Reka nsabe weho ugeze kuri channel bwa mbere gukanda subscribe, ufungure n'inzogera, maze ugaruke hano dukomeze twibanire muri filime yacu, tuganira kuri filime yacu, turushaho kugenda dusobanukirwa akantu ku kandi, gatanu kuri gatanu. Basaba kandi kugira ngo mudusangize n'ibitekerezo byanyu, mutubwire uko ibintu muri kubibona ndetse n'ukuntu mutekereza biri buze kuba byagenda, maze ibintu birushaho kuba byagenda neza. Ese guys, ibi bintu byabaye kuri Alice namwe murabibona? Ese niba uri kubibona ute? Mbese byagushimishije cyangwa byakubabaje? Ndagira ngo ubitwandikire muri comment, utubwire niba byagushimishije cyangwa niba byakubabaje, maze ujye muri comment ubikande, maze ukande kuri comment ubitwandikire, maze utubwire uko uri kubona byagenze ndetse n'ukuntu ubibonye. Mbese utubwire uko ubibonye. Ese ibi bintu biraza kuba byagenda bite, ko tubonye ko Alice akomeje kugenda aba mu gahinda gakabije cyane, aho ibintu bikomeje kuba byagorana? Reka nsabe nanone weho ugeze kuri channel bwa mbere gukanda subscribe. Ufungure n'inzogera, maze dukomeze kugenda twibanira muri filime yacu gatanu kuri gatanu, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Uru ni urubuga rw'abakunzi b'iyi filime. Ndabasaba rero kugira ngo mukande subscribe, turusheho kugenda tuba umuryango mugari, twiganirira kuri filime yacu, maze turusheho kugenda turyoherwa na filime yacu. Ndabizi ko muyikunda muri benshi, ni nayo mpamvu nanjye mba natanze umwanya wanjye kugira ngo nze tuyiganireho, tugende dusobanukirwa akantu ku kandi, tunarushaho kugenda dusobanukirwa ibintu bimwe na bimwe. Ndabashimiye mwe mwakomeje kubana natwe. Ciao ciao.